murakaza neza kuri YouTube channel ya Children Line aho tuba tugiye kubategurira amafunguro agiye atandukanye. Uyu munsi rero tugiye kubereka ukuntu ushobora guteka umuceri mu buryo bwa pilaw ariko udakoresheje inyama. Bino ni bimwe mu bintu tugiye kwifashisha. Uyu munsi turifashisha zimwe magi, bacuze magi, iyi ngiyi ni simba mbiri. Hanyuma iri pilaw masala, aya ni amavuta, hano harimo umunyu, turakoresha ibitunguru, ntabwo bikase, turakoresha tungurusumu ndetse na tangawizi. So tugiye gutangira dukata ibitunguru byacu mu bice bitandukanye n'ibitunguru. So turafata lape yacu noneho tugiye kurapa zino tungurusumu. So tumaze rero kurapa tungurusumu tujye no kurapa tangawizi. So tujye gufata simba mbiri tuvange na magi hano ku isahani. So tujye gufata akayiko tuvange inafu irimo simba mbiri na magi yacu. Nayo tuyivange ibintu byacu hano twarangije kubitunganya hano neza hano murayabona n'amazi nayo nisata tujye kwaza gukarangamo ibitunguru n'ibintu byose ko ano mazi ashyushye turaza kuyakenera turimo turateka umuceri wacu. Isafuriya urabanza ukareba ko yumutse neza tujye gushyiramo amavuta. Shyiramo amavuta ahagije. So amavuta yacu yamaze gushya ubu tujye gushyiramo ibitunguru. So aya mazi rero twashyizeho turaza kuyakoresha hano mu kandi
ndabona ubu zatangiye kuba shokora. Turebe ko batunganye.
So, tugerero kwa Rura, tongereho tumve ukuntu umuceri wacu umeze. So, umuceri wacu rero twatetse wahiye, wahiye neza, uraryoshye. So, I'm going to go to the channel.